Ariko chéri nawe, Ah! Oh chéri, bimeze bite? Oya, nakubwiye ko ngewe mu basore bose niyo wazenguruka, ni njye musore utegura. Ahiye koko. Oya chéri, oya, oya, ubu ndatwaye, ubu ndatwaye, ndi mu muhanda, ubu ndi mu muhanda ndatwaye, oya chéri, nyine nari ngiye kurangura, wareka tukavugana nyuma y'iminota 10 igeze kuri dépôt. Chéri, noneho rero na ya mavuta narayakwemereye ko nzayakugura, ko njye urabizi ni njye musore nyine, urumva rwose njye ndebe mba nateguwe n'ibintu byose mba mbiriho. Sawa chéri, ndatwaye kandi nyuma yanjye hari ikimodoka, sibyo? Njyewe buretse turasubira mu kanya, turasubira mu kanya noneho, sibyo? Sawa sawa. Oh, no. Jesus is Lord. Yes, we. Ndumiwe! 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 Oya, ngewe reka mbikubwire. Oya, uzi ko natanze amafaranga iwanyu, none bambwiye ko uri umurozi, chéri. What? Chéri, kandi ngewe ndi nyagabarozi. Yes, we. Chéri, none rero nge uzi ko nafashe n'irembo, kandi chéri gucya kuri gutinda umugozi guri kugenda. Hahiye koko. Chéri, nyine rero ikintu nyine nakubwira, nyine kora uko ushoboye mumbe amafaranga yanjye mbone niyahure, kuko ndabona gutunga uri umurozi. Oya, bambwiye ko wishe na Jean Paul. Chéri, ngenda nakwemera ni ukuri kw'Imana, ahubwo nsigaye ndajya no mu bagabo, nagera mu bagabo bakambwira ngo ndi umugabo w'inganzwa, ubwo wambaye bya byatsi. Uyu uri umurozi, nyamara amafaranga yanjye cyangwa umbwira imbuto yamugiye niyahure. Inyana imbwa iri kwiyahura, muyifate muyikubite. Oya, nari ndi kugerageza, reka ngukuremo nigendere, nimungubite n'ukuri, nari ndi kugerageza n'ukuri, ngewe imigozi ndayiretse.